Hey yo, this is UK4 KEENMAN from South Coast, MSA City, KPY to KGN, all the world, MANDEX, UWIMANA gotcha. Yeah. Ihurizo ryuzuye imitego kwibashiki bacu urubyiruko muri rusange Rwanda rw'ejo bamwe muri bo bari basirwana imitego ifunyitswe note housing ni byiza byose kundi utiha abenshi muri bo babiragwa nta butumire ku miryango sugar tegenya ryenya tegera mu kabari ho haburirwa hagakuriye kuba inyangamugayo n'urusaku rwa mwanga ni bake beza bigaragara buri wese nubazwa wese ngo abone timu ziragirwa inama asubiza hakana ko nta n'uwarakiryera tuwo mubagi to mu bato musebya mwese ko ntawe tuzi baduha badukunze bakagira umutima wa kibyeyi Sugar mami, sugar daddy, no we ntajabeshwe jeje bundi yagotesha ntajateshwa nuje wese atera twika mind umwizeye yeah Baby shukora mu buzima ihorizo esuzatsinda yasanze mbabaye mu by'ukuri yaje yuje neza oya ntumenye ikigamijwe kuko ubuyishi wiherezo atega kwereka nkwagejeje ugafatwa wibukirwaho yahereye ibishuko mu buzima nihurizo esuza sinda Sore nyamwari ushima nkeka ntabwo muzi nibyo gusa vibuzi mugani buntu utava utwarwa nibishuko niyo Rwanda rwejo bibyirwa benshi henshi kencho ya ntitukicwa no kutabimenye imyaka ijana twayici amazi ubu byose ni mu mazi uruzi nkantuza one day atembera hure no mubwirwa utwika life azaza humizeye yerekwe neza yambikwe yizezwa penso plante biju na benz yari kuzamutwara everyday umvasha byari nka showbiz hagataho nyamwari yarenzwe n'ibyiza rimwe ahabwo ubwonko barabyinshi ariko irari n'umururumba bimwumvisha ko muze atagira umutima ubeshyi icyaka kiraza aterura ijambo amusaba amazi muzeye yikoza mu kabati whisky na divayi abishyiraho ku meza tuwabivanga byarusheho kuryoha nyamwara gotomera ashyira icyaka yiruhutsa kabiri ari drunka yeah Baby shukora mu buzima nihorizo esuzatsinda yasanze mbabaye mu by'ukuri yaje yuje neza oya ntumenye ikigamijwe kuko ubuyishi wiherezo atega kwereka nkwagejeje ugafatwa wibukirwaho yahereye ibishuko mu buzima nihorizo esuzatsinda